Muri gusoma abantu bamenyemo amafaranga. Reba urwego ibintu bimaze, dore abantu bamenyemo umufungo. Punch episode ya mbere. Ibisambo by'inahangaha byazengereje abaturage, urumva byarabayoboye kugira ngo badukore kuri sitasiyo ya polisi, kugira ngo tujye tugire ute dufashe abaturage gufata ibyo bisambo. Ubundi tujenjeka sha, ibyo bisambo sha birababaje. Ariko ibyo bisambo bijya bikubita gitapfa. Nawe yarebye bano bantu aravuga ati: "Ariko aba bantu ibi bintu ubona bazabishobora?" Ibyo bisambo ariko Niba ari urukundo, nanjye nziga gukunda. Niba ari ukubiryoha, sinzabivamo. Gashyiraho ngo nta minota ishiraho abataje rwose. Waba umusenyi se cyangwa katisi, kumva turabona icyo turarira sendera agapfukamunwa kaduha malariya mana. Ariko mana, kadushaka aho tujya kwiba boro hano mu bakene, ntabwo twabura aho dukura nk'utwenda, amasafuriya, ibintu nk'ibi seka turasabwa rwose. Aka gapfukamunwa rero baduha, ntawe kintu. Ntabwo yaduhaye rwose. Ariko mana, hari ahantu nabonye boro muri aba bantu b'abakire, ariko iyo boro tuyigurisha ewa waduhize amafaranga ku buryo tuzarya n'abasogokuza. Ahita dore ifoto uza akiryo none aba ariho ahita yimanukira. Ariko babivuze ukuri ngo kiyibwe impanuka nubwo ni agatenge, ni London walayi. Akangaka nta bibi umuntu yapfa, ariko akangaka ni akambaro kubera ko rifite imyenda yatwikiyeho. Kare twakagurisha. Ariko nta bibi. Twakagurisha amazi. Urabona kakiri na kazima mwana, wenda tubonye amarariya mwana, nta kibazo, nta kibazo. Ese abantu baduhamagara bataduha 1000, ntabwo tubyemeye 1000, twongera kano gapfukamunwa igihe ataha ejo n'uno munsi. Ngibi si bya shyamba bahora bavuga byaje. Ivi afite n'akiryo, afite uburyo ki kubita. Witonze, witonze mwana, witonze, wereka nkubita wino ushatisha, witonze sha. Narasarama buri gisambu. Bawitonze, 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 nanjye ino shati irimo kungutisha kanze noneho nkwereke noneho ubu nugiye. Manje vuba, manje. Bawitonze. Vuba. Baburetse, baburetse, ndaje nkwereke none iyo ikimbwa yaboneye ku. Narasarama buri gisambu, bari bazi ko narukase, nta gisambo cyibye kijya kiruka. Narasarama buri gisambu, bari bazi ko narukase, nta gisambo cyibye kijya kiruka. Tugiye kubakubita, urujye, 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 urujye. Nyamuzi ko tuzakasha ariko siko nari nabibonye mwana, karwanya kamwe narabaye. Oya, oya, oya. Mwana, kuko keza mwana, oya, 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 oya mwana. Mwana, ariko nta bintu n'ubundi twese turatugurisha nta bibi. Ntari bitu, ntari. Reka tugenda tunadushyizemo kugira ngo tunabemeze. Sha, twijyane tujye kureba andi marongo. Twimana ubwenge turebe ko twabona n'andi twakura. Ariko banza urabikoze. Papa, twimanukire. Barimanukiye, ndetse n'andi bintu byaturutse ngo kwimanukira. Hey! Azacikwa na episode y'ubutaha. Imana ibamugisha, ndabakunda cyane. Banyita Rocky. Muri gusoma abantu bamennyemo amafaranga. Reba urwego ibintu bimaze dore abantu bamennyemo umufungo. Gapaci episode ya